kuri uyu munsi twaganiriye na couple iyi ni couple by'umwihariko ya Pastor Theo uyu ni pasteri wamenyekanye cyane bitewe n'uburyo yigisha ivuga akunda gukoresha ndetse na navuga ngo reality ubuhamya bwe buba buri mu byo yigisha abantu bakunze kumubona wenda ushaka kutasengerayo ariko wagiye ubona utu video twe hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga twaganiriye na nawe n'umufasha we hanyuma batubwira byinshi ku rugo rwabo cyane cyane by'umwihariko reka twinje mu gice cy'umutumirwa kubera ubuzima yarabayemo n'amateka uwo mweretse akambwira ko ari umusaza akambwira uriya musaza azakumarira iki nta gitenge azakugurira ntazabasha kwishyura inzu ntabwo muzarya mbese bakampereza amagambo y'urucantege ariko burya iyo ukunda umuntu nkuko hari umuririmbyi umwe uvuga urukundo rurihangana rwihanganira byose ngiye ko nari naramukunze ibyo ntago nari mbyitayeho kuba ari umukene no kuba yari umusaza sinabibonaga ngiye numvaga urukundo mukunda rwonyine ruhagije kandi tuzabasha kuba twatera imbere kimwe muri ibyo reka mbanze shimira Imana kuko Imana niyo yandambagirije ko ntago fiance yanjye nayo yatwaye igihe kirekire wenda mbanze menye imice mvuga ngo kirani cyo namukundiye kugira ngo tubane ko nagiye kubana nawe hari undi dutandukanye twatumaranye imyaka ibiri dukundana Imana irandambagiriza imenye umutima w'ukuteye ibona ko ariwe twabana tukahuza ko njya nibuka vuba nga kubemera ko Imana ivuga kubagira imyizerere yemera ko Imana ivuga Imana iherutse kumbwira ngo ntago ari umugore naguhaye ahubwo ni mama wawe ni mama wawe bivuga ngo rero Imana yari ibizi neza yuko yari uzanyomura ibikomere akajya mu cyimbo cya mama akajya mu cyimbo cya mama akaba ari unyomora ibikomere bivuga ngo rero madamu wanjye ni Imana yanyubakiye niyo yandambagirije imuza nawe ibizi neza kazambera umubyeyi ni ukuvuga ngo birenga kuba umugore wanjye bikarenga kuba mama w'abana banjye ahubwo akambera umubyeyi akafa mbese akanyumura ibikomere nakomeretse nkuko yabyivugiye twawe mfite ibikomere byinshi icyo mukundira none nyuma yuko tubanye aribwo tumaze kumenyana tubana gera nuko atantaye shere ndabigushimiye byo yari umukene cyakoza shere twaba Ndabyo kumunsi umwe tujya iwacu muri biro pasiteri yarambajije uyu musore uramuzi ndamusubiza ngo ndamuzi none se akora iki mubwira yuko ari umunamba yoza imodoka pasiteri avuga se ako kazi akora urakeka ko kazabatunga ndamubwira ati kazadutunga yaransobanuriye ambwira yuko abasha gukora amafaranga yinjiza yariyo yose ndakeka azadutunga nabivugaga ngo ndi umunamba n'akazi karagiye akajwi kari karagiye iyo amafaranga menshi yari ja de poche natanze wanjye mu rugo yose atarangaruka ni bibiri kandi ibyo bibiri nabyo nabibonaga ariko araho nagiye kubwiriza wenda nagiye kubwiriza za Remera bampaye bibiri by'itike nkataha n'amaguru kugira ngo nyageze mu rugo iyo namuhaga rero yamenya gukwa yahahisha kamenya ndajya marato karitse birahenda arajya marato agura imiteza y'ijana marato iyo miteza ni myinshi muri karitse imiteza y'ijana n'utuntu tungahe urumva rero ubwenge urugo rwubakwa n'ubwenge kamenya ngo uyu munsi ndagavura 50 ayo 50 agavura atari yo kunywa ikigage atari yo kunywa umutobe kandi abandi mu gipangu bari igisheke abagore saa cyenda mu bipangu usanga cya gipangu nakubwiye cy'imiryango 5-3 buri mugore aba yaguze igisheke cye ari kugikongorera n'abana b'imbere y'umuryango bari kukirya ariko senkane yagavuye ngo yaguze igisheke nk'abandi badamu we ayashyize mu gakesi ejo iminsi 30 nishira wenda nzaba nabonye 10 akomeye irindi 10 yatsimbye yagavuye nanabizi tube twishiye nze rero umva urugo
hari utarimo kwihangana rutarimo ubwenge bw'umudamu rurasenya rero shimye imana yuko ibyo byose yabishobojwe akaba bifite njya kumwemera n'ubundi njye nari mfite mu fiance w'umukire pe kuko iwacu turi umuryango ucishijwe bugufi ya ukennye numvaga nzashaka umugabo ukize mbese numva n'umugabo uzaba ukize uwo musore rero ibyo nifuzaga yari abifite afite amafaranga afite akazi keza afite imodoka afite inzu icyo ngiyeho kandi numvaga njyewe mukunda ngo rero nshyiransaba urukundo ku bantu basenga nyine ntabwo ushobora kuhita wemera umuntu ako kanya mbere y'uko aza hari ibyo nari nsanzwe nzi warumfiteho amakuru nayo mufite amakuru wari ufite ukunda udafite amakuru yari njye ufiteho amakuru ubwo rero byabaye ngombwa yuko nsenga nsenze hari ibimenyetso bimwe nari narasabyeho Imana mbona umutware wanjye nyine arabyujuje nkurikira umugambi w'Imana nyuma yo kuwukurikira ndanamukunda dukomeza urugendo urabona dutanga invitation turazanikisha turazitanga abantu baradutwerera mu cyumweru cya nyuma cy'ubukwe inzu yari yushyiye ibikoresho byuzuye mu nzu amafata ahari imyenda yo kwambara ihari mbese nta kibazo twaye dufite mu rugo barantwikurura ibitwikurura barabize kenshi ntabwo bigikunda kurenza amezi abiri bitwikurura byarangiye bishize abashyitsi tukabakira mbese birashira bishize ubwo byarangiye rimwe n'amezi y'inzu ibibazo nyine bitangira kuba ibibazo struggle bavuga struggle shere ku gasi struggle ziba ndende ubwo kije ntabwo washatse kwivamo byemeze bite uwo yari yambwiye yuko amezi abiri nashira tubuze ubukode ngomba kuzasubira mu rugo ariko ndamubwira tugomba kuzasenga Imana ntabwo tuzatandukana ku bw'ubukene sinzatandukana nawe kubera ubukene ahubwo tuzabubanamo paka duteye imbere numvaga nacyo na kimwe cyatuma senya urugo mbese nyine Rosa Muhando niwe waririmbye mu giswahili we sindivuge mu giswahili ariko yararirimbye avuga ati funga mukanda mbese funga setire maze uhangane na twahanganye n'ibibazo ubukene bwinshi inzara kwambara ubusa hari n'abasangaga bakambwira se uri umudamu mwiza ni gute wemeye uriya mugabo inzara ibamereye nabi kimwe muri byo uwo nguwo niwe wawe kuko ari umara gushaka amara gushaka nyuma yanga akabona ngo yaribeshye murabyumva ariko uwo niwe wawe ugomba gukunda umugore wawe ubundi umugore umuha urukundo umugore akaguha kukubaha ni ibintu bibiri byuzuzanya umugore ntiyakuba utamuhaye urukundo kandi umugore nayo yaguhaye yakubashye nawe umuhata urukundo bigakunda jera ugomba gukunda rwa rukundo wamukundaga mukiri muri fiancée ubabyaye gatatu amaze kunywa igikoma niba arakundaga te française umuhasi igikoma nyine abaye ikibonke komeza umukunde n'ububoke bwiwe cyangwa ukamuzana ari kibonke agera mu rugo ngo arige n'umudamu atinya konkwa yabyara yakosa akahita ananuka ihangane iyo te française warakundaga umunyamerika niba ari nyamerika fatiraho nyine iyo te française nuko umugore ukumuzana agenda aba deforme yuko wamushatse uko byagenda uko ariko koze hari uba mwiza kurutaho hari n'uhitazana ugenda akahitazana agatuza akazana matama nanone zari natemberaga zikahita ziteberaho ukavuga rero uyu mudamu ni inzuki zirara zimurya n'uwawe n'uwo nguwo nuko
kero karunduzana na ukamuhatiye amavuta ukakora imisatsi ebana akajya ajya muri salo uko bwije n'uko bukeye ariko yakwisiga fondetiga ikavuvuka n'umurenganye n'ubundi iyo make up umuteri wabo ntiyigeze yibona havuka kinyamakara rero nyurwa n'uwo nguwo afite ukuri kwiye tunyurwe afite ukuri kwishi ukuri kwishi afite ukuri kwishi kurenze kuba kwishi tunyurwe nuko wowe ukagiye gutyo ugashaka umwana wari manike afite taye ngo american taye ngo y'abanyamerika eh y'abanyamerika ugurumva tujye tuvuga taye française you know washatse umwana uri manike wakamisi warangiza amaza kubyara mugize amahirwe murabyaye kuko ntabwo ari bose bagira ayo mahirwe yamara kubyara urumva kubera ko umva amahormone aba yabaye meshi cyangwa make simbizi no konsa no kunywa no kurya cyane kugira ngo umwana wanyu abone ikimutunga ko umutunze ni mama we noneho kuko aho ndije cyane anywa birenze uko yanywaga atangiye kubyibuha yabyibuha umugabo ati no ntabwo ari uyu mugore nashaka ntabwo bisa neza nifuzaga umugore ufite taille française ufite taille y'abanyamerika wa mugani wa Theo waje ati no ndagukatiye mumaze kubyara isi umukatira ugatangira kujya kwirebera utuzwa ari ubuhamya numvise ejo bundi ku kinyamakuru kimwe cyo kuri murandasi umugore yamaze kubyara umugabo atamuta abana bageze kuri babiri aba aradeprima kuri cya kigero cyo hejuru ara deprime ku cyakigiye cyejo amuta kubera iki amuta nyine kuko yamaze guhinduka gira mukundaga yemuhaga bya bindi byose nyine by'urukundo you know kwa kunda abagabo batereta bagira gutya n'amagambo meza to gift bakijya mu rugo rwo rwa rwiza ariko umugore hashize bamaze kubyana babiri mugati no ntagare wanje none umukuze gutandukana nawe hari telefone umugabo yarasonye ibona yanditse ngo my love se telefone yiri hamagaye umugore niko tajye kwibaza ko umugabo muri dushe telefone irasona and ko my love kandi umugore si uhamagaye umugabo we tanya gusa my love ninde wundi ati bwana my love araguhamagaye your love is calling urukundo rwari guhamagara umugabo nyine tabwo mukana nuko urugo rwabo rwese rusenyuka kurumva hayise hazamo nyuma se yaje kumusobanura ko impamvu amwese ari umugabo none yese ngo ati singukundo nkunda nuriye amubwira ko impamvu atamukunda ari uko yabaye no ntabwo ibyo amubwiye nuko duse tubihuza nyine ubwo urumva bayise batandukana kuvugo ngubwo none ikintu gitangaje umugore yaje kujya muri Amerika yatangaga ubumbu uhamye yaje mu Rwanda yaje kujya muri Amerika aza kugaruka n'abana barakuze kuva batandukana umugabo yatarabona abana yewe niwe wigishije abana niwe wakoze buri kimwe cyose kugira ngo umuryango ukure aza gushaka undi mugabo aramufata mu rukundo ari muri Leta Zunze za Amerika none aza kumenya ko ngo yaje mu Rwanda aza kumuhamagara amubwira ati ngo namenye ko waje nibwo bwa mbere amuhamagaye kuva batandukana ari mu Rwanda ntigeze abona abana ntigeze abarira amashuri ngo ko ashaka kureba abana wanyemera nkabareba ati nta kibazo umugore nyine wamenye ngo ijambo ry'Imana uca bugufi no ku muntu utamukunda ati nta kibazo n'abana bawe none ikibazo cya mama je ngo se barakitwa kwa kundi ati nabahindura ko bari abana bawe ati kintu nigeze nirinze mu buzima uyu munsi nibwo wagiye kumenya mbitanzemo ikiganiro sinigeze bambwira ngo papa wawe twapfuye iki ngiki papa ni mubi ati twatandukanye mu bifate gutyo kugira ngo atabangisha umubyeyi wabo you know bakiri batoya bakaba bagira trauma umuntu mwiza cyane so byumvikane ko nyine kwa gutandukana kwacu nabo twashakanye kwa gushwana biba ngombwa ko dushobora kuba twatandukana iteye n'impamvu runaka aho kugira ngo umwicane ariko muri cyo gihe atari impamvu zifatika ngo umuntu yahiye urubyaro you know ngo yahindutse ngo yabe big ngo yabe muto nani ndi nkuru oya gusa nanone Gerard hari ikintu nane tukuye kumenya ntabwo umugabo yagakwiye kuziza umugore kuko yahindutse kuko aba yahindutse kubwa impamvu kandi nawe afite umugore nawe afite umugore ntabwo yarabyigize haba hari umwana arimo ararera wanyu mwembi utari uwawe gusa ariko kandi nawe nanone kubagore
ntango twakwirengagiza ko hari abagore babyara bakiyibagirwa bari de se faire umva bakiyibagirwa ahanura n'umuntu wetwe none se was this it ntambwe icyo gihe ntago ushaka kunyumvisha ko ari umwana wabikoze kuko uko byagenda kose kwikunda nibyo bya mbere hari abantu banini hari abantu bananutse hari abantu baringaniye iyo utikunze ntabwo bikubera kandi ubyibushye ukikunda birakubera iyo ubyibushye ukamenya ko ugomba kwitaho gutyo meze kuko hari impamvu ntiwibeshye kumva ko wabyibushye kuko hari impamvu uri kunywa cyane nyine urimo uronsa ariko kandi nanone ukaguma uri mwiza ufite isuku niba kwisiga wisiga niba gukora sport kubona umuntu ukabona kwambara ibikubere uwambere uye no mu rugo ugasanga ntiyibuka no kwambara n'isuti I know ntabyibuka ruvuga ko kuko wabyaye urirwa gutyo wenda uroga ninjoro wongerera imwe umunsi urirwa gutyo se uwo mugabo nawe sha wamurenganije noho ya amen cyure ya mbere ya kabiri ya gatatu nawe hari ukunorega kuri umuntu usa neza nawe biryo biraryoha ikimwe natwe nabaganatwe tugomba kwita ka mem ejeje wundo girinda ingana gutya umugore ati nana ntabwo ari umuntu nashakaga cyari ari cyane ni vice versa sibyo oya kwikunda nibyambye uko wameze kose nta mpamvu yatuma utikunda mu gihe cyose cyangwa se ukumeze ako kanya nade warukumbi muri iki kiganiro reka ndabeshara ya gaye koko